Buriya nubwo mubabona babyina, ariko barababaye kurenza abari hanze aha ngaha. Nubwo twe tuba ngo turi impunzi, ariko ndagira ngo mbabwire ko n'abari mu gihugu n'abari impunzi mu gihugu cyabo. Rero kugira ngo tubatabare ntabwo ari ukuvuga gusa, ahubwo ni ugushyira hamwe twirinze kuzana bya bibazo nyine ngo byo kwikekana, ngo ubwo yari Umututsi, ubwo yari Umuhutu, ntituvugana, nta banga mubwira, ntaki, nyamara twese twicwa kimwe. Dushingiye rero ko nta gihugu dufite, dushingiye ko twese twicwa kimwe, dushaka umutekano wacu, noneho dushake n'uw'igihugu cyacu. Abantu be gukora politiki bagamije ubutegetsi, ahubwo bakore politiki bagamije gutabara abavandimwe babo. Kuko iyo abantu bose barize, bavuga ko bize, umuntu yiga kugira ngo ibyo yize bimugire akamaro, ariko bigirire akamaro rubanda, kubera ko uko aba yarize ku misoro ya rubanda, ubwenge uba ufite, impano uba ufite, ni ibyo kuba wararihiwe na rubanda. Niyo mpamvu nta muntu ukwiye gukangisha ngo yarize, ngo asuzugure utarize, kuko aba yarize ku mfashanyo ye, ku musoro we. Rero ni nayo mpamvu ugomba kumurwanirira. Ugomba kwirwanirira ubwawe, ukarwanirira umuryango wawe, ariko ukarwanirira rubanda. Kandi umunyepolitike nyawe nutikunda, ahubwo akunda rubanda. Umunyepolitike akwiye kuba nk'umusirikare. Umusirikare agerageza kugira ngo arwane apfe, oriya kugira ngo umuturage apfe, ahubwo we abanza apfe. Iyi politiki kugira ngo adapfa nyine, akomeze arwanire umuturage, ariko niba n'umuturage apfuye, apfe ari uko we adahari ngo amurwanirire. Ni cyo tugomba kubanza gukora twebwe, dushyire hamwe. Bariya abantu rwose nta mbaraga bafite, kubera kuko ntabwo bagira imbaraga wica rubanda. Abavuga ko uyobora, avuga ko abaturage bawe wica, ntabwo doko abaturage barababaye. Mureke rero dufatanyirize hamwe, twe kuvuga gusa, ahubwo dushake umuti w'ikibazo cyacu. Murakoze kandi murakarama.